Amafaranga yo guhaha? Uhahira nde? Mbese ndabwirwa? Ese inda yawe n'iyanjye birafatanye? Yego koma, ntabwo ndi bwirwe, nshaka amafaranga yo guhaha. Nta mafaranga mfite. Yatakaye. Ni amafaranga ufite? Nayo. Uvugishije ukuri, nta mafaranga ufite? Nayo. Mbese ubundi bibwirirwe nta mafaranga yo guhaha? Amafaranga nari nyafite ni ukuvuga ati Kuramo nyine umpe amafaranga yo guhaha, mbese ubundi bibwirirwe. Nirukansa arameneka ntayakirimo. Ntabwo ibyo ngibyo ndi kubyumva, nshaka amafaranga Nta yo guhaha. mafaranga mfite. Nshaka amafaranga yo guhaha. Wagiye kuyakorera wowe. Reka nze njye kubibwira umugore. Umugore se uramukunda? Ngiye kubivuga, ngiye adahita kwirukana. Urwaye abazimu, ngwino tuvugane. Nta kintu mvugana nawe, nshaka amafaranga yo guhaha. Ngiye Ngwino kubibwira umugore tubivugane. wawe. Ariko ngwino. Ureka adahita Ngwino, kwirukana. ngwino tubivugane. Ntabyo ngaruka. Garuka hano. Ngiye kubibwira umugore wawe, ureka adahita Ngwino kwirukana. tubivugane. Niwanyuma amafaranga yo guhaha se wambwiye ko nta mafaranga ufite, urayakura hehe? Ngwino nyine tubyumvikane. Urayafite se? Ngwino hano tubivuganeho. Urayamba? Nyine ngwino tubanze Reka tuvugane. tuyambe. Ariko se ko namaze iminsi nta kazi mfite, nkaba nta kazi Halo. ndi kubona? Hanze ndaje guhamagare. Ibyo ntabwo bindeba, icyo nshaka ni amafaranga yo guhaha. Nyine ihangane. Ntabyo nihangana mu mafaranga yo guhaha cyangwa mbibwire Ese umugore urashaka wawe. kunsenyera? Ibyo se birandeba? Ntabwo bindeba. Ese nusenyera wowe? Ibyo ntabwo bindeba, mu amafaranga yo guhaha, nutayama ndabibwira umugore wawe. Mbabarira ariko nshaka Nta mbabazi kuyashaka. zirimo amafaranga yo guhaha, nese ubundi bibwirirwe. Wambabariye? Wereka ko amafaranga yo kurya ryari se? Nyine ndayashaka, ihangane. Ibyo ntabwo bindeba, nshaka amafaranga yo guhaha. Mbabarira, wambabarira. Nta mbabazi zirimo, cyangwa Yashaka. mpaguke njye kubibwira umugore wawe uriya amafaranga yo guhaha. Wambabariye? Nta mbabazi zirimo, ndabivuga. Wambabariye? Yego ko mana yanjye, ndabivuga, mpa amafaranga cyangwa mbibwire umugore, ibintu ni bibi. Wambabariye? Nta mbabazi zihari, mpa amafaranga. Nyine mfasha umbabarire. Uryama ubyuka ugenda, uryama ubyuka, mpa amafaranga. Wambabarire rya none. Nta mbabazi zihari, mpa amafaranga. Ibyo yihize byose umunsi umugore arabimenya none. Nyine mbabarira gusa. Oya, mpa amafaranga nyine. Ubwo wambabariye ko? Basibwa imbabazi zifite, wampa amafaranga yo guhaha. Mbabarira nta mafaranga mfite pe, ntayo, akantu mbabarire nyine. Nese ubundi bubwirirwe. None se hano habaye iki kandi? None se chéri, byagenze gute? Ni ibiki byabaye hano? Chéri, uyu ni umuntu uraje kwaka ubufasha, yari ashonje kurya, niyo mpamvu nyine yaramubonye aha ngaha. Umuntu uza kwakufasha aza afite ijwi rirerire aha ngaha? Ngo ubufasha? Mpa amafaranga yo guhaha. Ubufasha? Njye uri umugabo mu rugo, mpa amafaranga yo guhaha, ibyo se ni ibiki? Hanze ngo uhamagare mu kanya gatoya. Chéri, ubundi ibi ni ibiki byabaye hano ubundi? Ibiki byabaye hano ko mba mbona hano mwateje akajagari karekare? Umva, nshaka ko munsobanurira. Ndagira ngo mube ifasha yo guhaha we, nshaka amafaranga yo guhaha. Amafaranga yo guhaha? Yo guhaha nyine. None se uyu ni umugabo Ni wawe? umugabo wanjye, ino saha ko ari umugabo wawe, turamufatanyije. Turamufatanyije. Turamusangiye. Niba wowe. Ntabwo numvise, mumubwire kuki moye nari nzi ko ari Jeannette uri bubanze, nawe nkahita musubiza, nanjye mvuge. Buri muntu ajya umubwira agace arimo. Ngaha ugiye guhaguruka mudu. Ngo ubufasha, ngo ubufasha, mpa amafaranga yo guhaha, ngo ni nguge ntabitayeho n'icyo, ngo ni nguge moye.